Cya gifuniko cyayo bari bagikuyeho bagakorwamo umutima. Uraraho, mukecuru? Uraho? Uraho neza? Ye. Uraraho ngaho se? Hoya, ntabwo marara. Ye, nicara aha ku iki kintuze cya kimwe cya rubine bari barakibye ejo bundi, nuko dore ndatumiza baragaruka gushingamo ikindi. Ye, ubwo rero nkicaraho amanywa nkahava mu kabwibwe. Uteka ryari se? Ntabwo nteka, abuzukuru banjye barateka bakabinzanira. Barakikuye iki gisorori cyose, nsanga bakijyanye. Numva batoroshye. Ntabwo barashye, aka gasozi kariho abajura, barakagenda bubirireho. Ii. Ngaya nguko rero, ubwo nyine nirirwaho, nuko umuhungu wanjye rero nawe yava kumotara nawe akararaho. Ye. Ah, ubwo noneho ndabona aba bazukuru ntabyo bazanye, noneho niba bagira ngo ndabwirirwa, kugira ngo hari ukuruhuka usukuruhu mu kuba bibero, niba ari inda zindya, niba ari imbaraga zibi bihamba se, ejo ko nari nabivuze. Yevaye, uzi ko ari inda di n'umuheto ka turanirwa. Ibintu kubaza se byo ni inda topo inda nda. Igisa kigiye mu jisho cyo. Kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko? Ariko mwakabyara, ariko si ubu ababo bavuze ngo nzakivaho ari uko ngo isima byumye. Eh? Uyu wagifunze nabi nawe yagifunze ukuntu kiraregarega mwakabyara shyara. Ariko ca, ariko nk'ubu ngubu hakagira uza nicayeho ahangaha nkamubona, kandi dore aho bapfumura. Shamayi, muramenye ako kantu. Bapfumaguza aha mu miyenzi. Gasana nawe namubwiye ko azaza iyi myanya yose akajya ashyiramo imiyenzi, nawe ntiyumva yo kumvira ijana, kandi mbona iyo babijyanye ari jya uruhu kubitwa n'inkuba, kagende bubirireho mukabura izuba abandi baribonye. Kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko? Mutikora mu mugongo mwo gakorwa mu nda n'igiti kamwe. Se, umwana nawe ibiryo niba ari bubizane Shamayi, avuye muramenye guhamba ako nyina kantu. Niba ari bubizane ryari yo kazana amagara? Eh? Harya ngo ndabatuka. Chéri, reka nkubwire, ndagukunda hahandi ngo iki Wandusha kuwukunda? Ako se wowe, ako se wagiye ureka. Ntabwo ubona ko turi hafi yo mu rugo se? Gabanya ariko, gabanya. Ah, gabanya ariko. Ko chéri, urukundo mba nkufitiye na courage mba nkufite y'urukundo, koko uba ushaka kurupfusha ubusa? Ese ibyo Mbe kuki wabinkora? Ah, ah, se gabanya, si nibwo ngombwa kuhaguma twageze mu Chéri, rugo. ntabwo nkunda nyine. Ese bigaragara Ndabibona ko nagukunda? Ndabibona twahageze. Ndabibona twahageze, ariko ujye ureka nkuhate keya. Tugende na nyogokuru, tugende nkwereke nyogokuru. Eh, tugende nta nyine. kibazo. Maye nka kibaye ikigoryi noneho, wala ndakibaje kivuye kimwego cyangwa ngo mu cyongereza no kireba ikintu Uzi ko mutuye mu mujyi? Ase gwino. Suwe. Kuri Nyogokuru wawe nturi gusinzira? Yego, niwe. Reka nkubwize ukuri, uriya mukecuru ndamutinya, ndamutinya. Utinyira iki se, muziranye? Umva, ndamutinya bimwe biteye n'ubwoba. Njyewe buriya mba mbona agira amahane nyine, mba mbona nyine ibintu aba akora ari ibintu nyine by'amahane gusa. Ese muziranye? Dore no gusinzira. Ujya gusinzira. Se gwino, ugenda wanga. Ndasinziriye. Pa. Ka aseka. Mwegure do yari Ko wasinziriye, ko wasinziriye hano. Ndi kurinda rubine. Rubine se urayirinda mu biki? Inde se wayiba? Cara neza, rebera mwana uba wasinziriye. Hmm? Reba mwana uba wasinziriye. Ka kana yinjiye kukwereka. Chérie, kanicara hano tuganize umukecuru. Ka nyogoko, asereka gusinzira. Muri aho. Nyogoko, ko mbona wasinziriye? Ni akabando kanjye. Nayinjiye kukwereka. Uvuye he? Mvuye ku muhanda, nayinjiye kukwereka chéri wanjye. Nayinjiye kukwereka chéri wanjye. Iki? Nayinjiye kukwereka chéri wanjye. Uyu se ngo nuwe? Ni umuchéri wanjye narinzanye. Uyu se niwe wambwiye ngo uba hanze? Yego. Hanze se naho haba abantu basaba? Samayi, uramenye ako kantu. Nese nyogoko, uzi ko hanze haba abazungu gusa cyangwa? Ntabwo nzi mama we, muramenye hatagira abanshingaho ngo ndavuze. Hanze haba abantu basa gutya? Yego. Nyine. Yego. Nyogoko. Uraho? Uraho neza. Uyu se si mwavugaga ngo ntazi ibinyarwanda, none ari muri uraho neza? None umukobwa wawe? Maye nka kibaye ikigoryi noneho, walayi ndakibajije kimbuye kimbuye ngo cyangwa ngo mu cyongereza ntukireba ikintu Nta nnyo, nta mutwe, nta kibuno. Nese Nyine. nyogoko munini. Nari nje kumusura nyine nawe ngo tugusuhuze tumenyane nyine. Uyu usabaye? Avuye hanze vuba. Hanze yehehe? Hanze inyuma y'amarembo, hanze ku gasozi hehe? Nabaga muri Uganda, nyogoko. Yewe, cyakoze arasa n'abagande koko, nibo basa batya. Nase nyogoko, uretse Niba basa batya, ibyo avuga ni ukuri. Yewe, ariko abandi barabyaye, njye narabwaguye. Umukobwa wo kwa ntuze mungana mwavukiye rimwe, ntabwo yazanye ngo niba ngo ari umugabo ngo utware intuze, ngo utware indege. Nyogoko, ariko afite amafaranga. Y'indege. Uyu usa nawe ngo arayafite. Afite amafaranga. Niyo yantuze ngo mbi ngo ye. Afite amafaranga pe. Ntabyo navuze, ni yantuze mbi ngo ifite amafaranga. Nayo nje kumukwereka. Namubonye nyine, ngaho amuhagurukana umuherekeza agenda. Nese ubwo muraganiriye? Ese ngo abaheye? Ariko usibye Mvuye hanze vuba, nabaga muri Uganda. Rero twavuganaga n'umukobwa wawe nyine kuri za telefone zacu nziza. Ariko nta hantu nkuzi. Wenda Ataragiye iyo za Uganda, iyo ngiyo ntabwo ari uw'ino ahangaha. Njyewe ntabwo mbizi, twamenyaniye, twahuriye ku rubuga. Ariko ibyo mujya kujya munahura na za nyabingi ngo murahurira mu mbuga, ibyo ni ibiki mujya kujya muzana ahangaha? Abantu bo hambere ko bamenyaniraga aho mu mihanda, bakamenyana bagiye gusenga, bakamenya, none ngo murakura abantu ku mbuga, ntimuzahakura n'agatonoye. Ikiza ni igiki uzajya ahangaha ngo wavanye mu mbuga? Nicyo mu mbuga koko? Nkurira ahangaha, nkurira. Nese ubwo muraganiriye? Njye nkubwiye ko ndi kubona nsa nkaho muzi. Witwa nde? Witwa nde? Hano habaga igihungu ngo kiba cyari cyitwaga Kagegera, niba ari Kagegera, niba ari Kageragere. Nyogoko, njyewe nitwa Mageragere, niryo zina nkoresha iyo ngeze inaha mu Rwanda no muri Uganda, niryo mba nkoresha nyine. Nkurira ahangaha. Se Nkurira. wigeze Nkurira aha. wigeze witwa Nkurira aha, nkurira ahangaha. Niko nitwa, chérie. Nkurira ahangaha. Uyu nguyu umuhungu wanjye yamuza nawe njye ngo ni Kageragere. Nkurira ahangaha, haguruka. Ase nyogoko. Nkurira ahangaha. Twumvishe, nyogoko. Se nyogoko. Nkurira ahangaha, nkurira amabyi ahangaha. Ikisa ni iki cyuzanya? Nyogoko, uyu musore afite amafaranga. Mvanira ahangaha, mvanira canga. Nyogoko. Nta soni. Ureshya n'ifu ntihambe mbwa ngo nguzanye ahangaha ngo nizaba ngo Ngiye kuba wambwiye. Nege ye, nkurira ahangaha, kura amabyaha. Ureshya n'ifu ntihambe. Erega ubwo uragihirimbukanye nsinziriye, yamba ntasinziriye cyane kundengana amarembo. Icyo cyakoze ahangaha akajya arya nkarya nk'ingurube, nkamubwira ibyo gukora, nkabyuka nkasanga yahishije yanariye. Hita kazi kaningashya gahumirwa. Nkurira ahajyana. Ko nkubwira ngo nkurire aha ngaha ugakomeza aho ngaho. Urashaka mbajurire aha? Mageragere, ntukamenyere. Nyuma Mageragere. nyuma y'ibyo dukoze. Dukora ibiki? Nyuma y'ibyo dukoze. Dukora ibiki njye Buretse nawe? gato Dukora nkubwire, ibiki? buretse gato Dukora ibiki? nkubwire. Kuki utigeze umbwira ko wakoze hano? Uretse gato nkubwire, nyuma yo kugucikiraho umugongo Ntabwo wawe. nkunda njye abahungu banamenye. Nyuma yo gucika umugongo Ntabwo wawe njya hejuru yawe. mbikunda, niyo mpamvu buri kanya Umpereza na Ceceka, Mageragere, turiya ceceka. dufaranga tw'intica n'ikize, nkakuvunikiraho umugongo wanjye. Jya ureka ubundi Reka abahungu nkubwize b'imbwa ari nabo ukuri. Ceceka, Ubu Mageragere, bigeze aha ceceka. noneho nzongera guhuza nawe unyishyura 100,000. Guhuza nawe se Buriya mu biki? buhumbi tarani wampaga, buriya Ako babuhereza. sana we nyine Buriya no kongera babuhereza. kubona iyo sura yawe. Ndavuze ngo itunde kure, buretse nkubwire. Oya, wivuga ngo witunde Buretse kure, witunde nkubwire. kure ibiki? Buretse nkubwire, rekura nkubwire. N'ubundi umuhungu w'imbwa niwe baha amafaranga. Buretse nkubwire. Ibiki? Itonde Oya, nkubwire. jya ureka, niyo mpamvu buri None kanya nkubwire. nakwereka video za nyogokuru twamugeraho nkabona utangiye kugira Kiriya ni ubwoba. igice uri kundataho, kiriya ni igice uri kundataho. Kereka kumvisha. Ujya Akumva uri wumva kwivugishwa wumva mu igitutsi kintu. kimusohokamo. Ariko buretse njyewe nawe tugiye kurebana. Asa itonde, itonde. Oya. Nkubwire ariko. Kereka muhamagaye akazana akagukunkubitira, n'ubundi niwe ugushoboye. Ankubita? Agukubitanye. Ubwo Ikindi gihe. Reka nkubwize ukuri, reka nkubwize ukuri. Ikindi gihe beshya Ushaka- ubufone bwawe Ushaka bwa no, make. ushaka no kunyibira telefone se? Iyi telefone se ntabwo yavuye mu mafaranga yanjye. Yavuye mu Ntabwo yavuye mu mafaranga yanjye. mafaranga yanjye. Njyewe yamperaga ubuntu, njyewe Ntabwo yamperaga yavuye mu ubuntu. mafaranga yanjye. Njyewe yamperaga ubuntu, nkubaze, njyewe yamperaga ubuntu. Ntukantungane ino phone se bazakurabura. He, reka nkubwize ukuri. Rimwe. Kuri iyo phone yo. Rimwe. Kuri Kabiri. Ndavuze ngo ziba. Rimwe. Ziba. Kabiri. Nkubwire. Warenze uriya muryango. Reka nkubwize ukuri, iyo phone yo wahasiga umutwe ahangaha. Ukajya ntabwo yavuye Wahasiga mu umutwe. mbaraga zanjye arandebera. Ndakure utareba. Rimwe, kabiri, gatatu, warenze hano. Ntabwo mvuye hano phone yanjye utayimpaye. Warenze hano cyangwa ngira nyogokuru aze hano, muhamagara abe ari wuza. Muhamagara. Muhamagara. Uriya Nyogoku! Uriya ni igiki? Nyogoku, muhamagara abe ari wiza. Uriya nta kintu yantwara. Izo nduru zikomeza ahangaha ni ibiki? Ni ibiki kandi? Muhamagara aze hano. Iki se ko mugaramye ahangaha? Nyogoku, Ko mugaritse cyanze ahangaha? gusohoka. Kibaye ikigoryi noneho. Ko musohore hano ari mbabwiye ngo mugende. Araza gusohoka. Kuri phone yanjye hano hari Telefone yawe iriho, ugira telefone. Ikintu kiki. Wagira telefone, wagira telefone, wagira telefone. Oya, ndavana nawe telefone yanjye. Ca ahangaha nawe mwese. Njya hehe? Ca ahangaha. Nyogoku, ugere aho ndi umwuzukuru wawe. Umva, ndabanza nkurya andi maturu nk'10 nibwo. Urya andi amaturo? Ndabanza nkurya n'andi maturu. Sohoka hano. Umva. Sohoka. Ndamurya amaturu nk'10 kugira telefone yanjye ntabwo nayisiga. Sohoka, telefone yawe ntabwo yavuye mu mafaranga yanjye. Nyura hano. Ca ahangaha mugende mwese, mujyane. Nta soni, uru rugo ni urwanjye nta mbese urimo. Sohoka. Urabona iyi mbwa itari n'imbwakazi n'imbwebwe yayo niyamye imbwa n'imbwebwe. Sohoka. Nta soni mugira, mugahura n'umutuku nimukitwa n'ibinyoro karwara imidiri.